Kenshi. Niki kibateye kwibagirwa? Nawe ku mutima wawe Mugiye urabizi, ni guhiga ukuri. inde ngo muzasura ababyeyi babyaye ku Muzabasura bitaro ryari? we? Muzabasura Niki ryari? kibateye kwibagirwa? Ko bamerewe Mugiye nabi, guhiga inde? muzabasura ryari? Murababona ku nzira, inzara yahabiciye. Ko mudahigura? Niki kibateye kwibagirwa? Muhigure. Mugiye guhiga inde aho wasengeye kutajyayo guhigura? Jya guhigura. Niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga inde? Murahiga inde ni iya mbere. Wabonye ubwarimu igukura mu bukene. Yo, Niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga inde? Wakoze ubukwe neza we, ubona amen, byose amen, biremeye. amen. Kudahigura. Niki kiguteye Higura, kwibagirwa higura, higura. kugiye guhiga inde? Ah. Musore, aho wasengeye subirayo uhigure. Subirayo, subirayo. Niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga inde? Ni iya mbere. Mubyeyi, aho wasengeye subirayo Nawe urabizi uhigure. ukuntu byari bimeze. Niki kiguteye kwibagirwa Byagukoreye kugiye n'ibyo guhiga byinshi. inde? Mukobwa, aho wasengeye subirayo uhigure. Subirayo. Niki kiguteye Namawa, kwibagirwa namawa, namawa. kugiye guhiga inde? Amen. Mugabo, aho wasengeye subirayo uhigure. Ni ukuri, subirayo. Niki kiguteye Ntabwo kwibagirwa utararangiza. kugiye guhiga inde? Yes, reka ntangire nkwifuriza ibihe byiza, muryango mugari wa YouTube channel yacu. Reka nkubwire ngo amahoro y'Imana nakomeze abane nawe wemeye gukurikirana umuryango mugari wa YouTube channel yacu. Ni ukuri Uwiteka Imana ajya akomeza akumere umugisha utagabanyije. Njye wumva kuri mikoro ni Majoro w'Imana, Majoro wanyu rwose. Ndabakunda cyane kandi mbahoza ku mutima, mwumve ko mbazirikana. By'umwihariko nyemerera nsuhuza abantu bari mu ntara enye zigize igihugu cyacu cy'u Rwanda, abantu bari mu mujyi wa Kigali, mwiriwe. Ariko niba ari mu gitondo urebye ikiganiro, reka nkwifurize gukomeza kugira igitondo cyiza cy'umugisha. Intara ya gatandatu, diaspora, namwe nimugira amahoro, kandi nkunda kubabwira ngo nimukomere kandi mushikame, ubundi mugume mu izina ry'Imana. Uyu munsi nimunyemerere twongere twakire umukozi w'Imana. Si ubwa mbere, bivuze ngo si umushitsi, ni umusangwa, ariko nimunyemerere twongere tumuhe ikaze kandi twongere tumwishimire, kuko abazanye ijambo ry'Imana, abazanye ubutumwa aba yageneye isi yose kugira ngo mwumve icyo umwuka abwira itorero. Komera cyane, mukozi w'Imana. Murakoze, ndakomeye. Yesu nashimwe. Ahimbaza. Ni amahoro. Yego. Tunezerewe no kongera kubana nawe uyu munsi. Murakoze. Nyemerera dutangire twongera kandi twibwira abadukurikiye, cyane ko ari nk'umuntu waba ugeze hano bwa mbere akaba atazi umuntu tugiye kubana nawe. Ni karibu. Amazina ni Iradukunda Mystica. Ndi umugore. Mfite umutware n'abana. Ndi umukristo. Ni ukuri. Murakoze. Gumamo. Ubundi umukristo n'uwakijijwe batandukaniye? Niba hari ibyo waba uzi, dufashe. Umukristo cyangwa se Gukizwa ni umurokore? kimwe. Gukizwa ni kimwe. No kuba umurokore nabyo ni ikindi, no kuba umukristo nabyo ni ikindi. Ni ibintu bitandukanye. Bitubwire ko ari bitatu, bidutandukanyirize niba hari ubusobanuro bwaryo. Dutandukanyirize, biba ntabwo mbwire twikomereze, cyangwa tubyigumanire. Hari ukuba uri umukristo, ariko nawe ubwawe ntiwihamirize ko uri umukristo. Ubwo ntabwo uba wararokowe. Ntabwo uba wararokowe. Ubundi kurokoka ni umuntu uba waragize ibyavamo, ariko aba yarabanje kugira gute? Gukora. Rero ukabirokorwa n'amaraso ya Yesu Kirisito. Ariko yarabaye umukristo. Bivuze ngo n'uwabaye umukristo nawe yajya mu ijuru. Yajya mu ijuru. Si ngombwa ngo arokoke. Eh? Sibyo? Yego. Nyibere rero, ntabwo nshaka kwizimba mu magambo cyane ko icyo cyatuzanye hano ni iyogezabutumwa, cyangwa se aba ari ubutumwa tuba twageneye isi yose. Ndagira ngo rero ngusabe ubanze uturagize Imana, dushyire imbere y'Imana, hanyuma jya unyemerere nongere ngaruke hano ari uko umwanya mwateguye wo kutugezaho ijambo ry'Imana musoje. Hanyuma reka nguhe umwanya utugezeho, udushyire imbere y'Imana, hanyuma no kudushyira imbere y'Imana utugezeho message watugeneye uyu munsi. Ni karibu mujyejuru. Turagushimiye, Mwami Imana yacu. Shimirwa. Tugushimiye kugira neza kwawe. Imbabazi zawe utugirira nizo zituma tudashiraho iteka ryose. Twaraba kugirirwa umujinya n'abandi bose, ariko turagushimiye, turagushimiye kubw'uko natwe watugiriye ibambe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ninjye wa mugore wagiriye neza, ninjye wa mugore wahaye kuvuga, ninjye wa mugore wakuye mu mva, ninjye wa mugore wagiye usibira impfu nyinshi, ninjye wa mugore wagiye usibanganiriza ibimenyetso byerekeranye no kutabaho, ninjye wa mugore wahoranaga n'agahinda, ninjye wa mugore wahoranaga n'ubwihebe, ninjye wa mugore utarishimaga mu buzima, ninjye wa mugore wireba. Nararebaga nkabona nawe nabona ngo wabasha kumvugisha cyangwa ngo ambaze izina, ariko ndagushimiye menyanye nawe, nagiye mbona hari byinshi uhinduye kubwo kumenyana nawe, byatumye ngira amahoro, kubwo kumenyana nawe byatumye ngira ibyishimo, byatumye ngira umunezero, byatumye mpindurirwa izina, mpindurirwa nimero, ugira aho unkura, ugira n'aho unshyitsa, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Nari mvuze ngo kumenyana nawe ni iby'agaciro, nari mvuze ngo kumenyana nawe birutwa no kumenyana n'abakomeye, izina ryawe rihabwe icyubahiro, kuko abo bakomeye barahinduka n'aboroheje bagahinduka, ariko ndagushimiye ko utajya uhinduka. Nicaye imbere ya kamera, isi yose iri kundeba, boroheje n'abakomeye barandeba, abanzi n'abatanzi bari kumbona mu izina rya Yesu. Buri wese afite uko anzi, buri wese afite uko yambonye, buri wese afite n'uko ari kumbona, buri wese afite n'uko ari kumvuga mu izina rya Yesu. Ntunyemerere cyane Witeka Nyiringabo Imana, umvuga neza umugororere, umvuga nabi kandi nawe bashe kumugororera, kuko waravuze ngo uzaza witure umuntu ibihwanye n'ibyo yakoze. Narinje gutambutsa mu izina rya Yesu message iri gufasha umutima wanjye, igafasha ubugingo bwanjye, kugira ngo nyisangize na bene data bari bubashe kuyumva. Ubiherekereshe ijambo ryawe, twirukanye imbaraga z'umwijima mu izina ryawe Yesu Kirisito, tubisabye kandi tubyizeye, amen. Amen, amen. Migo mwahise ko mutayihigura, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Migo mwahise ko mutayihigura, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Migo mwahise ko mutayihigura, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Yabakuye mu cyaro we kuki mudahigura, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Aka kanya muribagiwe bana b'abantu mwe, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Mwibagiwe ibishogoshogo mwajyaga muraraho, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Mwibagiwe ibishangara mwajyaga muraraho, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Mwibagiwe igikenyeri mwajyaga muzunguza, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Mwibagiwe ibinyamugera yemwe bana b'abantu, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Mwibagiwe ibirago mwajyaga muraraho, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Kiyoronsi ibindi ndetse n'ibiringitiwe, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Mwibagiwe amaga ndetse n'imyate n'amavunja we, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Imihigo mwahize ko mutayihigura, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga? Imihigo mwahize ko mutayihigura, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Wibagiwe ukuntu wasabaga Imana we, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Ngo muhige indi, none ubu wirirwa ubwira Imana ngo ntago mukwiranye, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Ngo niguha umugabo mwiza uzajya uyikorera, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? None ugeze ku rwego wumva udashaka kujya mugendana, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Uririrwa uca inyuma umugore wawe ku manywa na nijoro, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Uririrwa uca inyuma umugabo wawe ku manywa na nijoro, niki kibateye kwibagirwa? kwibagirwa mugiye guhiga indi. Yaguhaye umugore mwiza ntacyo wayishinza we, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Wirirwa umusambaniraho ndetse n'abakozi bo mu rugo, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Yaguhaye umugabo mwiza ntakitagukoreye, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Uririrwa wambuka amazi ugiye kumuca inyuma, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Aka kanya uribagiwe bwoko bw'Imana we, niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga indi. Ibikukuntu mu cyaro mwaryaga bigoye we, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Mwaryaga ifiriti n'umuceri aruko Noheri yageze, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Wibagiwe imbyiro wasigaga mu musatsi wawe, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Wateraga kuntari uko ibintu byabaga bigoranye, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Izo mbyiro mvuga niza munsi y'inkono y'icyungo we, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Nizo wasimbuzaga kanta kuko na bushobozi, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Wajyaga kwiga wambaye ibirenge nukuri, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Nakenda k'imbere wagendaga wambaye, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Wabagiwe ukuntu wagendaga wambaye ibirenge we, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Amabuye ya mu gitondo akagenda ari kukwica we, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Wibagiwe ukuntu mwandikiraga kwitushe we, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Dore mugeze muri Kigali none muri bagiwe, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Mwabonaga abazungu baje mu cyaro mukiruka, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Nimuje muri Kigali dore muri bagiwe, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Muricarana mu modoka mwese mukavuga ururimi rumwe, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Ikuzanye muri Kigali none uyihembye kwicuza, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Dore wihinduye inzobe yarakuzanye uri igikara, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Dore wishyizeho amataye wanze kunyurwa n'ukuri, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Dore wasize izo nzara kandi nabwo warubizi we, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Mbese iyo minwa yawe nuko yakuremye imeze we, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Dore ije kukubaza iyo misatsi aho wayikuye we, niki kiguteye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Ije kukubaza izo ngoya hano wazogosheye we, niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga indi. Wibagiwe ifumbire wahoraga wikoreye, niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga indi. Wibagiwe ukuntu wirirwaga uri gutashya inkwi nukuri, niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga indi. Migo mwayise ko mutayihigura, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Bagabo munyumva ko mudahigura, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Babyeyi munyumva ko mudahigura, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Basore n'inkumi namwe murimo kunyumva, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Yabibagije ubugari bw'amasaka, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Yabibagije gushyira ibiryo ku nkoko we, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Mwabonaga ukwezi ko hejuru kuvuye we, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi. Mugasohora inkoko we iriho n'urukoma, Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Wagiraga isoni we zo kwerekana aho muba we. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Ntabwo mwari muzi matora, mwari muzi urutara. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Mukarara ku rutara, munsi hakajyamo ihene. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Ibazanye muri Kigali muzi kugura ibitanda we. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Murasasaza amatora n'amakuvurori meza we. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Muririrwa mumena ibiryo mwamaze kwibagirwa inzara. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Yabahaye abana beza ariko nago munyurwa. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Yabahaye akazi keza ariko nago munyurwa. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Yabahaye igikundiro ariko nago munyurwa. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Yabakuye mu kazi ko mu rugo ibahindurira amateka we. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Yabahaye abagabo beza ntakitabakoreye. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Yabahaye kwiga we ariko nago munyurwa. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Yabahaye kwambara ariko nago munyurwa. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Uwo yaremye ari igikara nago afite kunyurwa. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Murererwa musambana ariko nago munyurwa. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Yabahaye ingingo nzima ariko nago munyurwa. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Ibuka impanuka yagusimbukije ukuntu zingana. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Hari abaguye mu modoka kandi warabarebaga. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Hari abahitanwe n'inda kandi nawe urabazi we. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Harabishwa n'abagabo ariko wowe urasigara. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Yagukijije intambara kandi byari bikomeye. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Muyihembye kuvata imyenda mukayitwika we. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Abantu bambaye ubusa kandi murabazi we. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Muyihembye gufata ibiryo mwarangiza mukabimena. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Igitoki n'umuceri birabazima nicyo bizira. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Ibirayi n'ibishyimbo birabazima nicyo bizira. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Isombe n'umuceri biraririra mu mufuka. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Igitoki n'inyama birabazima nicyo bizira. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Murafata igikoma mukakimena bashonje bahari. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Murafata icyayi mukakimena bashonje mubareba we. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Migo mwahise ko mutayihigura. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Ngomana n'urubyaro nanjye nza gushimira. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Suzuma mu kaboko kawe nusanga nta kintu kirimo. Niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga indi? Suzuma muri nyababyeyi niba nta kintu kirimo. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Muri yakana n'umugabo ngaho nawe isuzume. Niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga indi? Muze kubarira Imana nayo iraje ibabarire. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Imihigo mwayize ko mutayihigura. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Yemwe bazungu mwe ko mudahigura. Niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Ngo muzubakira abakene ko mudahigura. Ni iki kibatera Niki kibateye kwibagirwa mugiye Ko guhiga inde? mwibagiwe, ko mwibagiwe. Ngo muzafasha abababaye Ko ko mwibagiwe. mudahigura. Niki kibateye mwibagiwe kwibagirwa guhigura. mugiye guhiga inde? Ngo muzambika abarwayi ko mudahigura. Urarangiye mubivuga. Niki kibateye kwibagirwa Harabuze iki? mugiye guhiga inde? Bantu baririrwa bitotomba hejuru yanyu we, Ni ukuri nimuhugure. niki kibateye Mwakora kwibagirwa arangiye, ni ukuri mugiye muhugure. guhiga inde? Ngo muzagaburira abarwayi ko mutabikora. Wabivuze kenshi. Niki kibateye kwibagirwa Nawe ku mutima wawe mugiye urabizi, ni guhiga ukuri. inde? Ngo muzasura ababyeyi babyaye ku Muzabasura bitaro ryari? we, Muzabasura niki ryari? kibateye kwibagirwa Ko bamerewe mugiye nabi, guhiga inde? muzabasura ryari? Murababona ku nzira inzara yahabiciye. Ko mudahigura. Niki kibateye kwibagirwa Muhigure. mugiye guhiga inde? Aho wasengeye kutajyayo guhigura, Jya guhigura. niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga inde? Murahiga indi ya mbere. Wabonye ubwarimu igukura mu bukene, niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga inde? Wakoze ubukwe neza we, ubona amen, byose amen, biremeye, amen. Kudahigura. niki kiguteye Higura, kwibagirwa higura, higura. kugiye guhiga inde? Ah. Musore, aho wasengeye subirayo uhigure. Subirayo, subirayo. Niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga inde? Ni iya mbere. Mubyeyi, aho wasengeye subirayo Nawe urabizi uhigure. ukuntu byari bimeze. Niki kiguteye kwibagirwa Byagukoreye kugiye n'ibyo guhiga byinshi. inde? Mukobwa, aho wasengeye subirayo uhigure. Subirayo. Niki kiguteye Namawa, kwibagirwa namawa, namawa. kugiye guhiga inde? Amen. Mugabo, aho wasengeye subirayo uhigure. Ni ukuri, subirayo. Niki kiguteye Ntabwo kwibagirwa utararangiza. kugiye guhiga inde? Imikeka wahize Oh, kutari hallelujah. guhigura, Harabura iki, harabura niki iki? kiguteye Ugiye kwibagirwa guhiga indi ni iya mbere kugiye guhiga utarayihigura. inde? Imihigo yahize ko batayihigura, niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga inde? Mushinwa, imihigo wahize Mushinwa. kutayihigura, Niki tumba Mushinwa we? niki kiguteye kwibagirwa Mushinwa, kugiye Mushinwa, guhiga inde? Higura, higura. Wowe uri muri Kenya Higura, kutari higura. guhigura, niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga inde? Wowe uri muri Canada kutari guhigura, Hallelujah. niki kiguteye kwibagirwa kugiye guhiga inde? Wowe mu diaspora Aho uri kutari wumve wowe. guhigura, Higura, niki higura, kiguteye higura. kwibagirwa Niki kiguteye kugiye kwibagirwa? guhiga inde? Munyarwandakazi we Oh. kutari guhigura, Higura, higura. niki kibateye kwibagirwa mugiye guhiga indi? Amina. Ndanezerewe kandi ndafashijwe, niyo warekeraho. Murakoze. Ni ukuri ndumva nishimye, ni ukuri ubutumwa bunyuze mu ndirimbo. Kereka niba hari irindi jambo ushaka kutugezaho. Ijambo nshaka kuba nakongeraho, abantu ntibahigure. Ni ukuri. Abantu ntibahigure, abantu ntibahigure. Mana yakuye abantu benshi kure, ni ukuri abantu ntibahigure pe, ntibahigure. Abantu be gufata ibiryo babimena kandi baturanye n'abantu bashonje, abantu be gufata imyenda batwika kandi abambaye ubusa bahari. Abantu ntibahigure. N'ibiryo. Bamena ibiryo. Kandi Umuntu ni agafata ubugari bukirirwa mu mufuka, bubaza Imana ngo: "Mana, ndi kuzira iki ko ndi kunyagirirwa n'imvura mu mufuka?" Kandi uwo Hari abashonje. wakabuhaye ahari, bana b'abaturanyi bari kurira mu maso yawe ubareba. Mbese abantu Ariko ntibahigure, abantu baribagiwe. Bakaryana induba. Baribagiwe, bantu baribagiwe, bibagiwe igisimba cyitwa ikinyamugera cyazaga mu musambi abana bahanyaye, kinyamugera kikakwinjira, wareba nabi no gupfa ugapfa. Ni igisimba cy'umweru kikakwinjira umubiri ukabyuka wamatanye n'umusambi warayeho ku bishangara, binyabwoya bigenda. Bantu bibagiwe igikenyeri bazunguzaga gutya bari gusasa ibishangara by'amashaza, basasa ibishangara by'ibishyimbo, ibishogoshogo, basasa ibishangara byo ku nsina. Abantu baribagiwe. Baribagiwe pe. Baryamye kuri Rwanda Foam, baribagiwe, bibagiwe ahantu Imana ibakuye. Ni ukuri. Abantu Uriya wumva baribagiwe. niyumve. Ni ukuri. Baribagiwe. Ubutumwa buratambutse, Mana yanjye, ndumva nezerewe. Wumva niyumve. Wumva niyumve. Jya bavuga ngo habwirwa benshi bikumva bene byo. Kumva bene byo. Higura niba uzi neza ko hari umuhigo wahise. Ni ukuri, niba Mwaka higura. utararangira, ni ukuri Imana igufashe uhigure. Ni ukuri. Kandi niba bitaranakunda. Jyayo ubabwire ngo nubwo bitameze gutya, nubwo bitaragenda neza, Ni ukuri. ariko wumve ko umuntu akibizirikana. Ndagushimiye cyane, mubyeyi wanjye. Murakoze cyane. Uwiteka aguhe umugisha kandi akomeze yagure impano yawe. Ufite ukuntu ugenda ubiririmba neza, uririmba neza ku buryo umuntu agenda nyine yumva ko hari ikiri kujyamo. Hanyuma hari nk'umuntu wifuza kuba yasengana nawe cyangwa se agukeneye izindi nama, ndagira ngo dutambutse nimero zanyu kugira ngo uwagushaka akubone mu buryo bworoshye. Gusa akandi kantu gato cyane nakongeraho, abantu ntibahigure aho bagiye basengera, kuko buriya iyo umuntu muherukanye umusengera, ufata igihe cyo kubaza Imana nimba ibyo wamusengeye Imana yarabishubije. Rero iyo ubajije Imana nimba ibyo yamuhaye yarabisohoje, igasanga yarabishohoje ariko ntiyagarutse kukubwira ibyo Imana yakoze, wa muntu n'ubundi ahora imbere y'Imana yishyuza, kandi iyo yishyuje nawe Imana iraza ikakwishyuza, ntabwo bikugwa amahoro. Ni ukuri. Rero abantu basubira ahantu bagiye basengera bafite ibibazo, Bababwire ko bahigure, basubijwe. bababwire ko bashubijwe, n'abakozi b'Imana nabo basubizwemo ibyiringiro. Ni ukuri. Murakoze cyane. Nimero zanjye ni 0787208084. Yego, tuzisubiremo. 0787208084. Murakoze. Ndagushimiye cyane, ni ukuri. Imana ikomeze iguhe umugisha kandi ikomeze ikwagurire imbaraga n'amavuta, iguhe n'ubutunzi, ni ukuri. Ndabwakiriye. Iguhe n'ubutunzi kandi haze kwifuza kwawe. Ndabyakiriye. Hanyuma nyemerera nshimire abantu mwese mudukurikiranye, mwamfura mwe namwe, Uwiteka akomeze ahaze ukwifuza kwanyu. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao.